jike yanje rwose ntacyo mfana leta abantu baje babyumva neza ntacyo mfana wari ko hari byo ntemera nubwo simwemera nk'umuntu w'umugabo mu buzima busanzwe ariko mu bijyanye n'umupira simwemera kuko ntabwo ari cyo kipe ya mbere ibuze umukinnyi yashakaga William yavuye iwabo aje muri Tottenham araza akora test medical byose banamwishye n'ibyo batikira yano gusinya ajya muri Chelsea ibintu byo kwibaza hari ikintu giye nshaka kuvugaho kandi ari nacyo kibazo gikomeye cyane n'ikidahinduka bizagora Rayon Sports Rayon Sports nk'ikipe y'abafana nibyo hari umurongo rwose yari irimo ijyamo pe ubona ibintu birimo bijya ariko ubuzima uyu munsi Rayon Sports ibayemo njye ku bwanjye mbona ni isomo rishya ritayadi azanye muri Rayon Sports ejo bundi yavuze ko atazongera kwiyamamaza ariko njye mbifata nka pretext bifata nkaho atari byo kuko izo mana sinzi aho zava ku bwanjye izo mana sinzi aho zava ntabwo ari nk'imana kuko ari izo mana kuko njye ntekereza ko uko yaje azi ko ntiyatowe yaroroherejwe ahubwo amaze kubyimba arimo kwibagiza aho yaturutse afite uburenganzira bwo kwihitiramo se ahamwoheje ntihamurambirwa ubuzima buse reje hari ujya mbona njye ku bwanjye biri antisportif kandi ukabona abantu bamaze no kubyakira bamaze no rwose burya amakipe y'abafana n'abana beza pe wabatsindiye ukabatwarira igikombe bakakwemeramo gake uvuga ibyo wishakiye kandi bakabiha amashyi bakikiriza icyo uvuze cyose umuntu akavuga ngo njye sinarwanira umukinnyi ngo ntabwo ari niyo yaba ari Messi sinarara nicaye ngo njyewe umukinnyi saje kuzura abapfuye abantu bagakoma amashyi bakumva rwose n'umuyobozi ndabisoma nkabona na komantere ngo nicyo tukwemerera ehh uyu ni umupira my friend na Florentino Perez arara yicaye arwanira umukinnyi ubu se Mbappe arasaza Paris Saint Germain uzi amafaranga Paris Saint Germain ifite uzi ba nyirayo amafaranga bafite uzi ba Harayifi amafaranga bafite uzi ko barara bicaye ku mukinnyi niba tuvuga football tuvuga sport irifo kujya muri iyo myumvire umuntu udafite imyumvire ya gisportif y'umupira ntabwo akwiye no kuba ari mu mupira aba akwiye kuwuvamo ntushobora kuvuga ngo njyewe umukinnyi wa mbere abafana basha uzanye sefu biranze ugiye kwa Rishari Kiyovu iramutwaye ugiye kwa Bedi polisi iramutwaye ugiye kwa Pico wa Peri iramutwaye ugiye kwa nde ubabwiye amazina icumi yose naje uracyavuga za disikuzo kuvuga ngo nta mukinnyi wandaza ku ijoro ni ukuvuga ngo uzagura umukinnyi ni ukuvuga ngo uyu munsi ritayadi umukinnyi yagura umukinnyi ritayadi ku munani undi muvuga ku icumi ni kampani tuvuga cyangwa utegereje ko wowe wavugaga ahubwo ko byarangiye asinya zaza ni ukuvuga ngo ntabwo byabaye uzagura umukinnyi udafite ikipe imushaka kuko nta mwanya ufite nta mukinnyi wakwiryaho rwose nta mukinnyi wakugira gutya uragura Yusefu umaze imyaka ibiri adakina we birakorohera umuzane urazana abo ba Ifaso bamaze imyaka itatu badakina uraza kumuzana ariko umukinnyi uri bujya kurwanira ufite umwanya wo kurwanira umukinnyi iyo si imvugo iyo si ibintu biri byo kandi reka nkubwire ahantu bipfira eme Rayon Sports ikibazo ifite uyu munsi ntushobora kumbwira ngo ubundi ikipe z'abafana ziba zifite abayobozi bari tayari gusitepinga apu aho byakomeye Abedi rero yamuguriye itike reka nk'uru rugero rwa Abedi imugurira itike Abedi ava mu Burundi ejo bundi yabanje kubagora nibyo ariko ageze aravuga ati ntabwo byaba ari ubupfura reka njye kuvugana na Rayon Sports amakuru nanjye ndayishaka nubwo itanshaka nubwo amakuru ufite ni uko uno mutoza w'ikipe y'u Burundi ntuza Etienne Ndayiragije ngo yaramubwiye ati njye kukugira inama nk'umutoza natoje no mu Rwanda ariko nyine nk'umukinnyi
kuri kariyeri yawe cyuko ino debe ikintu kimbabaza no buryo retired yigitirira igikombe cy'amahoro atatwa ariko se nese niyo yatwaye ntabwo ari wagitwaye niyo yatwaye none se nari niyo yatwaye ni hari ingingo wagitwaye ibyo nibitse cyana ya samples nese arije n'abategeka bakareza n'abategeka mu mafaranga bakwishoka byose wera gisezemo vuza Jean Ferugafa ahubwo ko Ferugafa yagisezemo retired ariko yagera gisezemo ikintu nibaza n'abantu bari kubirebyirengagiza bakatangira kumutera yera gisezemo yera gisezemo n'icyo rero n'icyo rero reconnaissance gi ngute yaba arekuye umuntu umuntu watwaye igikombe nuya byo bibaho n'abantu bakicitirirwa kandi badashaka barimo kucitirira nase bamuha akazi ngo aje kugira ati bamuha akazi ngo agira ati nyina kutwara igindi gikombe buretse gato kukiba mutoriza bakamuhereza akazi baramuha ariko ntamuha umuntu ninde wamuha akazi kwandura wamuha akazi no karebu wamuha akazi no karebu wamuha akazi no rakini wamuha akazi ninde bikore solidarity nyine kira gikombe ninde ndakubaza ngo kuki bamuha akazi oya bamuha akazi ngo twari ibikombe kuko twari ibikombe bikabinkuru ubundi navyo ni ikosa n'uyu mutoza ari kazabasazi bananiwe ushobora kwihanganira ubukene ikibabaje rero ni ikibazo kandi babareye bajye babyumva bagire reconnaissance uyu munsi hari abanyamakuru bamwe n'abantu ku bimwe biza komite bagiye bumvisha ko hari ingingo ngo mu byukuri ntacyo yari amaze ko ari ikibazo yari afite ibibazo bye ateza bisanzwe ariko umuntu wese uri muri condition zo kudahembwa neza ariko hari ingingo ni umuhanga yatwaye shampiyona y'ibambe igikombe cy'amahoro muri mukura imaze gutangirwa idahembwa agitwaye muri reyo nayo rukomeza gupfundikanya abantu batagenda kivayigeje ku mwanya wa kabiri ntekeza ko bapfana ba pere ubaramaje ngo niwe mutoza mutinya muri iki gihe cy'imyaka nk'ingahe ishize ni hari ingingo ukora batitije mpaka ku mwisho baratitira bagezeho bariyakira batangira guhitamo abafana ngo yaba cyari gitwawe n'iyi gutyo gutyo kubiya kabiri tuzana umuhanga birambabaza batangiye kuvuga ngo urumva ngo nta muntu murimo nagende n'undi ntiyarashobotse ariko sereje reka nkubwire ikintu kimwe Rayon Sports statement yayo iri kuriya barakubwira bati twebwe twishimiye imikorere y'umuntu betariye birambabaza kuba retired udashoboye yaritiriwe ibintu byakozwe n'abantu none se bigende bihereye kwishyura se tubyitirende tubyitirire umuntu n'icyahari ingingo uretse gatoza komplisi aka kanya mu batinyuka avuga ngo kuri iki kiganiro gikomeye bose ntaro harabifuye nyiri radio inde kandi aguhemba uyu none se kabikora ku gihe nyine uko twabyumvikanye ikibazo afite nimba umuntu amutse gikomeye ibyo tuvuga nyine tabikora ashobora kubyiyitirira none se ubu hari umwenda w'umurimo hari umwenda w'umurimo abantu barya bumva se kondisiyo nk'izo barangiza umuntu yakwitira nk'ikintu ukabona nimba ubabwira ikintu kimwe nimba umuntu ararebye kondisiyo ikipe irimo abagutekereza akaguhereza akazi ukazatwara igikombe kuki uwo muntu aguha akazi wumva ko ari twizere ko atazahindura imvugo ntazahindura imvugo ushobora kuba utanyuma avuze ko azagenda ntawe uzamuririra hanyuma bantu ntawe umubwiye ntabwo namufateho imbunda niwe wivugiye ko dukeneye dushaka ukuntu ibintu bitagatifu zatwumvikanishe ko nta kibazo cyabaye abantu ni Rayon Sports ifite ikibazo yagombye kuba yarakoze ibingibi ntiyagire ni retired ufite ikibazo umva nkubwire umva nkubwire reje sibyo kugeza ubu ngubu icyo bita football football transfer ntago zirangirira ahantu hamwe ikipe Rayon Sports yagize amahirwe kubera na performance wenda yabaye kuba perezida babanje uretse gatoya uretse ko atatangije nitangira nta muzamu bazanye nta muntu amerewe itibaza bizajya na gute ariko se uri kusa nk'uwo uri kwemeza ko bazaba hari kuri shampiyona kuri hafi uretse gatoya sibyo iminsi isigaye kugira ngo shampiyona izatanya ku itariki 18 uyu munsi ni itariki ya mbere ukwiye kujya muri rwagakwiye gusinya Rayon Sports buriya yakoze ibishoboka byose n'umubaza no muri Rayon Sports yakoze ibishoboka byose kugira ngo Abedi ajye muri Rayon Sports kugeza ku munsi wa nyuma aho Abedi yamweretse kontra ya polisi aramubwira ati kereka ndamutse nkwanga niba ibi ngibi Rayon Sports itari kubiguha ati ninjyewe kugira inama yo kujya muri Rayon Sports ariko iyi kontra mbonye sinyira polisi icyabaye yamubwiye gutyo icyabaye yaje bamubona indege amasaha zibazije umva nkubwire uko byagenze Abedi yaraje yakirwa na polisi ku kibuga cy'indege bamuhaye ipingo wa mudamu aramwakira rwose amaze kumwakira Abedi aramubwira ati rero mu byubahiro nkugomba pe mufite ofure nziza y'ibihumbi 35 sibyo ariko njyewe priorite yanjye ni Rayon Sports kandi rero yakoze ibishoboka byose rwose niwe yanguriye itike kandi ingejeje no kurekiritema y'ibihumbi 40 sibyo none naba nyihemukiye izakina amarushanwa mpuzamahanga mbabarira njye kuvugana nayo ninanirwa aba aribwo nza gusinya kuko njyewe nanjye nahitamo reyo nubwo mbizi ko kumpemba bizagorana ariko ninyishyurira inzu nzagenda mbemo
sibyo niyo recruitment ibindi abeda afite inzu deja ibujumbura cyane ati nimbona uyu 40 imbumbe ndagura indi nzu ziba ari miliyoni 100 zirenga z'amarundi ndagenda nkagura indi nzu 40 ziba ari nk'ijana na 40 kuko no gukuba gatatu n'igice urumva ziba ari ziri mu 120 zirenga oya ziba ziri 40 gurutse eh nuba abacyo kugenda kagura indi nzu hari so abwire manager we tujye kwa Rayon Sport sinshaka ibibazo mu Rwanda ni ikipe y'abafana benshi yanguriye tike twaravuganye ninanirwa ndagenda ariko ntago nshaka kwanga gusinyira Rayon ibyisabwa yabikoze Abedi uwo bitaruno yafashe telefone yahamagaye abantu bose bo muri Rayon Sport vaho no kuri komite yahamagaye n'abandi bantu bose abati uru bu twafashe icyemezo tuje gusinyira Rayon Sport urumva ngaho niba muri tayari nimuzana amafaranga na kontra dusinye twebwe turi tayari twafashe icyemezo uwo bitaru natanze abagabo hamagara ba prospect babantu bose bo muri uzi nko gutanga abagabo sivyo ba Kamari b'inyamirambo kuri tamutamu n'abandi bose arahubwa ati rero sinshaka rwose ibibazo dore naje yageze no guhamagara abanyamakuru babo banta aziko baba hafi ya Rayon Sport arahubwa ati mwirwo muvuga kuri radio munteza abantu mbona n'imye Rayon Sport umukinyi ati ngaho umukinyi nguyu ni muze dusinye twafashe icyemezo umukinyi Rayon Sport byagenze bite Rayon Sport yaramubwiye ngo urabona kuri konte hariho miliyoni 5 n'igice sibyo ariko ngo sinzi ritadi hamagaye muri score ngo bemeye kuduha sheke ya miliyoni 19 bayateranya zikaba miliyoni 25 sibyo hanyuma bati urabona kanari yashizemo muri kanari ariko bemeye ko bazayaduha mu gihe cy'ukwezi bazatwongera 15 none fata 15 fata 25 sibyo izi 5 za Rayo twongereho 19 za score zive turuza 25 usinye hanyuma 15 uzaba uzibona abeda ati Rayon Sport izo nazazibona mu rubanza sibyo kuko uyu munsi tuvugana hari abandi bishyuze ntago naba priority nemeye kubasinyira niba mufite amafaranga muyazane niba ntayo ndajya gusinya ahandi kandi n'umuntwaremo umwikomo bibayeho abantu barayo ubundi rero icyo nabivugiraga iyo bimeze bityo uziko ari umukinnyi ukeneye uziko ari umukinnyi abafana bakeneye miliyoni 15 urazifata iyo uri ku rwego rwo kuyobora Rayo urazifata ukazishyiraho umukinnyi akarara agusinyiye hanyuma ibindi mukabijyamo nyuma niba ari kanari zayaguha niba ari hehe nuko rero abagabo cyangwa se niba utayafite uraba ufite ubushobozi bwo kwegeranya abandi barayo batatu bane batanu ubabwira uti umwe nazane eshatu dukeneye 15 muzizana uyu mukinnyi araradusinyiye nuko rero yabagaho ariko nushobora kuvuga ngo niwe na Furaha na Patrick ngo muzasinyisha abakinnyi bose ngo muzayobora Rayon Sport ntimushobora kuyiyobora ntabwo bishoboka nayo mpamvu abakinnyi kuri finali bajya gukina buriya ntimureba ngo mwatwaye icy'amahoro hari ingingo yagize cyabaye iki n'iki ntabwo mwayobora Rayon muzahora muri ibyo bibazo muzahora mu bibazo by'uko abakinnyi banze gukina ku munota wa nyuma bibi intambara ntabwo muzasinyisha abakinnyi mushaka kuko muri babiri muri nkeho mu gihe igihugu cyuzuye abareyo leta yadutarashoboye kwegeranya abafana ba Rayo b'abanyamafaranga ngo ubu bafite kandi nawe udashobora gushyira mu mafaranga ntukwiriye kuyobora Rayo rwose nk'uko ubivuga manda nirangira uzigendere kuko ntabwo umutwara rwose ari ibintu byawe njye niko mbyumva kuko ntushobora kumbwira wowe ntutanga amafaranga Emabre bwira Abedi ashyiraho telefone twivugane urabona manager yatunaniye Emabre bwira Abedi ashyiraho telefone Abedi arabwira ati ariko se mwebwe njyewe ibyo mvuga ni ururimi rumwe n'urwo manager wanjye avuga nta mafaranga yongereye atandukanye nayo twavuganye sibyo njyewe muragira ngo mvugane namwe iki manager wanjye ibyo avuga nanjye nibyo mvuga nimuza n'amafaranga nsinye cyangwa nayo nsinye ahandi nta kindi nibyo iyo nkuru hanyuma ukavuga ngo nta mukinnyi wanshira ishati nta mukinnyi wandaza ku ijoro vuba ikipe kuko ikipe ni kwibayo
n'utari wowe ni burayi amakipe yose abakinyi baraza bamwe barayicye irwanira uyu mwana Rasmus Hojland ni ari Hojland wo muri nta kipe na Paris Saint-Germain nonese nibudashoboye kurwanira abakinyi wabivuyemo ayabera byo ntago byo byanye byarambabaje kireze ni mvugo zo guhamashye ariko impamvu yavuze ibyo irumvikana kare umuntu afite tike ndege agiye kuza kuri tike yawe ahagurutse atakuvuze tike ndege nangaye tike ndege yaturose nguke nyaya gusubiza agasinya handi cyane cyane no kufita cyane tike ndege y'umupira kare nubwa mbere umvise ikipe kwisi ishatse umukino nimubona yese bwa mbere ni ibintu bisanzwe ariko yakoze oya oya ubyanuka ibayamaze gatse gatodukuze iki ntago ufana manyo iki United yumvikanye ijana ku ijana igomba kwagitingara release clause y'umuntu bita Mijane mu defense na Napoli yarabikoze go yarabretse gatumana n'amafaranga gira kuyageze muri Ben bumvikanye hagati yabo kongwe na kumvikanye n'abandi bantu bose ku ruhande n'abakumvikana na Paris kuko nuko kwitingira rizi ko zira hari the same case nko kwa Dembele uwo bari sare kubitwa ni amasezerano Dembele no kwita se amafaranga none transfer n'uko zana kuyenda uri kunze ibintu bitatangira oya transfer uko ituza ugira n'amaza n'ese tukari hejo cyane ndireka nsoze sibyo umuntu wita Abedi ikipe na sport yamuvugishije ko yari mukeneye imwemera amafaranga kuko yari mukeneye amafaranga ntiyabonekeye igihe Rayon Sport ni ikipe y'abafana Rayon Sport ni ikipe idafite ahandi hantu kuretse mu bafana wenda perezida atanga amafaranga buriya wenda biterwa ashobora no kuyakusanya ashobora kuba ariko informasiyo zibura 15 sindi buzitanga sibyo nubwo umukinnyi kuko ntukane kode yari ikeneye erega aka kanya nimba ntabwo ari imbere cyane ntabwo ari imbere cyane Abedi naza izaba ariyo transfer ikomeye ariko se umukinnyi yarushaka kurusha abandi reka nyina wuheraho amafaranga n'uhera wuheraho tujye tubwizanya nibyo Abedi ntibikunze ariko se kuki utabona undi mukinnyi wakina kurenza Abedi naboneka nzabivuga oya ashobora kuboneka byose kuba utabashije kugura Abedi uri perezida udashoboye ugomba gusohoka muri ekipa kuko udashoboye kugura umukinnyi wabura undi wabuze Pichu ugura Majariwa kandi wumvise wabuze Pichu ugura Majariwa ntagara upgrade aho bahure ntamwicaza wabuze Pichu ugura Majariwa hanyuma buretse gato dukuze ushobora kugura Abedi ukagura undi mukinnyi nibyo barimo kibazo ko ikipe Rayon Sport izakoresha izakoresha umbirizi cyangwa wenda amenya abaguze barangereza urabona ikintu cya mbere gihari sibyo wenda abafana bagira protesi badahari bagira unyamukandagira ikabakandagira ariko se ese inshuro zose barimana kugumana Ruvumbu wamwemeje wamukora ibyashoboka ntabwo yananiwe n'ikimenye ibintu ubu aracyakomanga cyangwa na Yusef na Ojera yabaza kuba hafite indi kipe ibasha mu Rwanda muri izi zikomeye nabwiye kuba n'ese igihe ntabwo ndi ku kibazo ni uko batavuze abo muzi oya pana batuze utese ariko utese ngo bamaze iki nta muntu ushaka iyo se niko kantu kanyuma mvuze ko iki kuri Nodel ikintu kimbabaza ni uburyo ritayadi yiyitirira igikombe cy'amahoro atatwara ariko se n'ese niyo yatwaye ntabwo ari wagitwaye niyo yatwaye niyo yatwaye ni hari ingingo wagitwaye cyane ya sampuruzi n'ese hari n'abategeka bakareza
ikibabaje rero ni ikibazo kandi babareye mu bajye babyumva bagire reconnaissance uyu munsi hari abanyamakuru bamwe n'abantu kubona biza komite bagiye bumvisha ko hari ingingo ngo mu byukuri ntacyo yari amaze ko ari ikibazo yarafite ibibazo bye ateza bisanzwe ariko umuntu wese uri muri condition zo kudahemba neza ibyo bintu ariko hari ingingo ni umuhanga yatwaye shampiyona y'ibambe igikombe cy'amahoro muri mukura imaze gusanirwa idahemba agitwaye muri reyo nayo rukomeza gupfundikanya abantu batagenda kivayigeje ku mwanya wa kabiri ntekeza ko bafana ba pere ubaramaje ngo niwe mutoze mutinya muri iki gihe cy'imyaka nk'ingahe ishize ni hari ingingo ukora batitije mpaka ku mwisho baratitira bagezeho bariya kera batangira guhitamo abafana ngo yaba cyari gitwawe n'iyi gutyo gutyo kubiye kabiri birambabaza batangiye kuvuga ngo urumva ngo nta muntu murimo nagende n'undi ntiyarashoboke ariko Serge reka nkubwire ikintu kimwe Rayon Sports statement yayo iri kubiye barakubwira bati twebwe twishimiye imikorere y'umuntu betari birambabaza kuba ritayadi udashoboye yaritirwa ibintu byakozwe n'abantu none se bigende bigende kwishyura none se tubyitirende tubyitirire umuntu bicyahari ingingo uretse gatoza komplice aka kanya watinye ukavuga ngo kuri ikiganiro gikomeye bose ntaro warabifuye nyiri radio kinde kandi aguhemba uyu none se kabikora ku gihe nyine uko twabyumvikanye ikibazo afite nimba umuntu yamutse gikomeye ibyo tuvuganye tabikora ashobora kubyiyitirira none se ubu hari umwenda wamurimo hari umwenda wamurimo abantu barya bumva se kondisiyo nk'izo barangiza umuntu yakwitiraho ikintu ukabona nimba wababwira ikintu kimwe nimba umuntu ararebye kondisiyo ikipe irimo akagutekerezaga guhereza akazi ukazatwara igikombe kuki uwo muntu waguha akazi wumva ko ari twizere ko atazahindura imvugo ntazahindura imvugo avuze ko azagenda ntawe uzamuririra hanyuma bantu ntawe umubwiye nta muntu wamufateho imbunda niwe wivugiye ko twereye dushaho ukuntu ibintu bitagatifu zatwumvikanishe ko nta kibazo cyabaye abantu ni Rayon Sports ifite ikibazo yagombye kuba yarakoze ibi ngibi ntiyagire ni ritayadi ufite ikibazo umva nkubwire reje sibyo kugeza ubu ngubu icyo bita football transfer ntago zirangirira ahantu hamwe ikipe Rayon Sports yagize amahirwe kubera na performance wenda yabaye kuba perezida w'abantu uretse gatoya uretse ko tutatangije nitangira nta muzamu bazanye nta muntu mirongo itatu bazanye bizagenda gute ariko se uri kusa nk'uwo uri kwemeza ko bazaba hari kuri shampiyona ko iri hafi uretse gatoya sibyo iminsi isigaye kugira ngo shampiyona izatangire ku itariki cumi n'umunani uyu munsi ku itariki ya mbere sibyo turoteranteye ku itariki ya mbere kubanza ni n'ejo hasigaye iminsi cumi n'umunani uzi ko byonyine na taransiferi zirenga zirindwi zakozwe muri Rayon Sports zitatwaye iminsi igera no ku icumi ntabwo emera bibijeje nta kibazo gusa ikintu gihari oya bongere kamuza umuntu ariko regisi oya ngere ni impamvu regisi mwumva yari dekarera avuga ati umuntu utaye tayadi ni umuntu w'umutindi mu mutwe wari dekarera bivuga n'amagambo avuga n'impamvu bivuga we mpita mwumva wayumva ikibazo interpretation na approach ya mpita nyumva ariko byibuze undi muntu yagombye ko byumva uko bitandukanye njyewe uko mbibona sinzi wenda uburyo nagira amahirwe yo kumeza imikino nk'icyo ngicyo niba icyo kintu arakivuze singira ukwita ahubwo nakakivuze niba ntaranakivuze nabwo uyu barafata kutambeshye kuko icyo kintu ijambo rye ndumva ryari ryiza iyo ntebe uyu mbona leta warayivuze bitewe n'uko wa munsi yavuze ngo ntabwo ari umukire nk'uko mubivuga ibyo karenze yavuze si byo nibyo nashaka kukubwira icyo yavuze ntabwo ari cyo wumvisha hari ahantu yavuze ngo ikintu cyamubabaje kuri ritayadi ni ukuvuga ngo ntabwo si ukuba bataguza beti kuko ni ibintu bibaho kuri taransiferi kuko waba uri umukinnyi ni ukuba yidekera akavuga ngo njye nta mukinnyi wandaza ijoro mutegereje kandi ntibyemera hari n'ikivuze ku isi ifite umuperezida udashobora kuruhara ijoro ategereje
kuruparo kujyo yaravuze ngo nago ndi kurwego na mukinyi najya kurarira ku kibuga kindege nagarwa ngo kurarira joro kuberawe n'uko nimba wenda bitarumvikanye neza yaravuze ngo kuko bari bamubajije ngo ko twabona karenzi bretse ngo ntago yarara ku kibuga kindege ategereje umukinyi ntashobora kandi nanjye ndi president w'ikipe sinshobora nanundi mu president nzi wiyubashye bakore ibyo bintu akakajya umuyobozi we nonoho akaka nakibaza akara kaderega none se sadelega bretse bretse ndukese nako Yagiye kuvuga urugero rwa nyuma